Pazo, Pazo, ese uracyasinziriye? Ewana Simba, ngenda kwiyamye kujya ubyuka unkomangira kwera. Urashaka iki koko? Aha, sorry da, ni uko hari icyo nashakaga kukwereka. Niki cyatuma ubyutse karase muri weekend? Okay, niba utabishaka byihorere, ni wowe uraba wihombeye. Ah, twumvikane, si ninsanga ubujajwe urambona. Nyereka ndebe. Akira ishati yawe uyambare ndebe ko bikwira. Ngwiki? Iyi shati nziza gutya niyanjye? Si wayikuye he? Nyine nizo n'abadodeye muri ya mafaranga mwahembwe mu irushanwa ry'uburinganire. Ewana, reka nambare ndebe. Gusa kugukwira ko ndumva iri bugukwire, kuko nabipimye neza. Uzi ko inkwiriye neza wana? Kutigeze mpima se, size yanjye wayikuye he si? Sha, nabipimye ku yindi shati yawe. Nizere ko noneho wemeye ko kugabana amafaranga bitari igitekerezo cyiza. Ibyo se ubigaruye gute? Ahubwo nizere ko ari wadodeye nziza kurusha abandi. Gutera intambwe biraruhura, bigaha ubwenge kuruhuka. Anika we. Keve, urashaka iki mu cyumba cyanjye? Narinje. Waruje iki? Sinakubwiye ko utagomba kwinjira mu cyumba cyanjye udakomanze? Nyine naringiye gukomanga ndibagira. Umva mbese, ngo urabeshya. Ntabwo njya mbeshya, uzabaze na Mwiza. Ceceka hose nyine. Ubundi se urashaka iki mu cyumba cyanjye? Narinje gushaka igisokozo cya Mwiza. Sohoka, jyana izo penke zawe hanze wa muhungu, kandi ubutaha ntuzongere kwibeshya ngo winjire mu cyumba cyanjye udakomanze, urumva? Sawa. Good, ngaho genda rero. Noneho se kandi ninde urimo gukomanga? Ni Keve nyine wambwiye ngo ubutaha nzajya nkomanga. Narinje gutwara cya gisokozo cya mushiki wanjye, ndashaka gusokoza. Ehe, ubutaha rero ntabwo haragera busubiyeyo. Ariko se muyobozi, iki gitero umugabyi wanjye kiransiga amahorora? Ntacyo tugutwara Karisi, ntabwo turi abagizi ba nabi ngo tube tukugabyeho igitero. Kandi kuba nyoko bukwe Anuwarita na Kazungu uyu nguyu biga mu mwanya tugahurira aha, impamvu nawe urayizi. Ndakaba katwaye data, sinzi icyo mushaka iwanjye pe. Amva mbese. Umva ngo arijijisha de, watuje ukabanza ukumva wa mugabo we. Ariko se mukecuru? Ndakumva. Ubu ni wowe ugiye kumpururiza ubuyobozi koko? Karisi. Ndakumva. Nyoko bukwe bimurenganya kuko aramubabaje kandi atakwanga. Karisi. Ndakumva. Umva nkubwize ukuri, dore twese hano turi abantu bakuru, kandi by'umwihariko uri n'inshuti yanjye. Birambabaza cyane kumva ihohoterwa ukorera umuryango wawe. Birababaje rwose. Ihohoterwa? Ihohoterwa. Ihohoterwa se riterite niko ribera? Karame. Niwe wagiye kubunza ubugambo ngo hano hari ihohoterwa rihakorerwa. None se Karisi, wowe uyobewe ibyo udukorera koko? Ariko wa mugore, sinzi uko wabaye, uratinyuka ukanshinja ibinyoma imbere y'abantu bangana gutya? Amva mbese. Erega mutware mwiza, aba bari aha batwifuriza ibyiza. Cyane rwose. Singushinja ibi kubw'umutima mubi, ahubwo ni uko nifuriza ibyiza umuryango wawe. Rwose. Karisi, umva Karisi, twakomeje kukwihangana no kukugira inama ngo turebe ko wahinduka, ariko biba iby'ubusa. None nagira ngo umenyeshe umuryango wawe n'izi nshuti zanyu, uranyumva, ko ubu hagiye gufatwa ibyemezo bikomeye bikakaye, tukagufatira ingamba. Erega mwana wanjye, nta kundi byari kugenda, ko ntawe utarakugiriye inama se? Kandi ngo intabwirwa ibwirwa nuko amaso atukuye. Nanjye ntyo. Ariko njye sinumva ukuntu mukomeza gutsimbara munshinja ibintu byarangiye kera. Amva mbese. None se ubu ngubu urabona aba babyeyi n'aba bagabo twese twahagurukijwe no kuwushinja ibinyoma, Karisi? Nanjye nyine sinumva icyabazanye. Ibirate si ngubu, niba mbeshya nyomoza. Niko Ribera. Karame. Liberata. Karame. Tubwire uko ikibazo giteye. Uhumure rwose, twese duhari ku bwawe. Ngaho nabivuge. Mu by'ukuri murengezi, nifuza gushyira hamwe n'umugabo wanjye, ariko siko bigenda. Nyuma y'uko agurishije umurima akansinyisha no ku gahato, Ibaze koko. namubajije icyo tuzakoresha amafaranga, ampirikira ku rukuta. Dore iyi nkovu niho yavuye. Ngaho ndebera mu gahanga ukuntu wamugize. Nuko Valentine abibonye acika mu rugo ajya kwibera kwa mama. Karisita ajya kumukurayo ku ngufu, birangira nanjye nkubitiyeyo. Ibaze rwose. Nk'uko byagenze. Dore n'uku kuboko kwari kwarabyimbye, nta kintu na kimwe kukibasha guterura. Sinabibera umuhamya. Niko Karisi, Karisi, na n'ubu uracyakana ko udahotera umuryango wawe? Karisi, si wowe mbwira. Karisi, ibyo mvuga ntibyumvikana. Shangabi. Karame. Ndi kwibaza niba tubashe kuririmba tugusezera. Shani, nanjye sinifuzaga kugenda. Ariko papa yansobanuriye uburyo dusaza twanjye nyogokuru azatwitaho, nanjye nkiga ntuje, nsanga nta kindi gishoboka. Aha, shangabi. Karame. Maze iminsi mbitekerezaho nkumva ndababaye. Valanti, mwibabara kuko nibwo nzakomeza kwiga. Yego sha. Kwa nyogokuru ndahakunda, kandi n'ishuri rihaturiye nzigamo naryo ni ryiza. Sha, nta kundi Ngabi, kandi birumvikana pe. Ahubwo twihangane kugira ngo tumusezere nta stress we. Muto, ndabona kugenda kwa Ngabire ari nkaho Sakwe isenyutse neza neza. Oya Valanti, Sakwe ntayijya, ahubwo abasigaye tuzakomeza turirimbe. Oya Kaga, Kabuto yambereye nziza kubera Sakwe, ariko kuba Ngabire agiye mbonye ko mwese mushobora kuzagenda igasenyuka. Oya Gigi, Sakwe ntizasenyuka. Nk'ufite igitekerezo ko aho nzajya kwiga nzashinga club ngo ngire izindi nshuti duhuriza ku bikorwa byiza nk'ibyo twagize. Ibyo ni sawa Ngabe, ahubwo turebe niba ya ndirimbo ya Gigi tuza kuririmba twarayifashe, abanyeshuri n'inshuti zacu tutaza kubabihiza. Ariko ngiye mbona imyiteguro twagize muri iki cyumweru ihagije pe. Yo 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 yo, ese murambona gute me? Iyo shati niyo muri ya myenda Simbi yatudodeye. Kariyo. Murabona sita atazi kudoda se? Be namwe muyanyu ngo nyibazanire mani. Ewa, fungura icyo gikapu natwe twambare tureke tubereye. Valanti, fata iyanjye njye kureba mama mubwira dushakire sare. Hey, Anike, karibu. Murakoze mama. Mwiza wamubonye ko nawe namuhaye uruhushya ngo aze kureba uko muririmba musezera Ngabire? Namubonye, ariko sinakomera ko akomeza kuza ku kigo cy'urubyiruko yambaye imyenda yanjye. Ariko se mu by'ukuri kariya gakanzu ubona kakigukwira ni? Nubwo kabaye kagufi se sinjya nkambara nshyizemo kola. Nakabwiye ngo gatahe kayikuremo bayimese, none karakomeza kankwepakwepa. Ani, ukwiye kureka kujya ubwira nabi Mwiza. Keretse niba ushaka ko azabwira iwabo ko umutoteza. Mama, nanjye rero sinshaka ko azajya yambara imyenda yanjye uyu munsi, ejo abantu bakambona nyambaye. Uzi ukuntu imyenda yanjye imaze gusaza? Humura Ani, ahubwo noneho nzabajyana mwembi ku isoko mpagurire indi myenda. Sibyo? Merci mama. Kandi burya erega Mwiza aragukunda, aba ashaka kukwigiraho byinshi. Ndabyumva mama, ahubwo nari kukubaza niba twabona sale turirimbiramo uyu munsi abantu bagihari kuko ari weekend. Reka ndebe muri iyi registre niba nta bandi bayifashe. Ndabona sale nini nta giteganyijwe kuberamo nyuma ya saa sita. Mushobora kuyikoresha. Urakoze mama. Na ya gato naraye nemeye kubakorera ngo musezere Ngabire nayizanye. Ndaza kuyibazanira muri sale. Ahubwo se Yani, wamenya niba Simbi yaje ko mushaka? Muto, nk'ubu nkurikiye ujya, ariko nari ngiye kwicarira munsi ya kiriya giti ngo nitekerezeho. Oya sha Gigi, mbonye usa n'ubabaye ndagukurikira. Aho wakwishimiye ko Simbi yatudodeye imyenda myiza. Ariko ntukigire umutesi muto. Uzi icyo bivuze kubura inshuti nkawe na Ngabire uzi n'ubuzima mbamo? Gigi, sha ndabyumva pe. Ariko nka Sakwe dukwiye no kwishimira icyo ubucuti bwacu bwatugejejeho. Kandi ikindi njyewe sinari nava n'ino. Sha mwambaye hafi mu bibazo. Sinzibagirwa ubufasha bwanyu. N'ubu kuba mfite aho mba ni mwebwe. None se urumva ibyo atari byo kwishimira Gigi? Ikindi kandi buri wese afite icyo yigiye ku wundi. Sha muto, wowe nakwigiyeho kuba ufite intego kandi ukayiharanira. Urakoze sha Gigi. Gusa nawe ukuntu ubaho mu buzima bugoye ukihangana kandi ukagira imico myiza, sha ni ikintu twese twigira. Gongaho mwana. Wowe nangira inama yo kujya kubaza uburyo nakwiga imyuga, nubwo abanciye intege ariko nyine nzabiharanira mpaka. Ntiwumva se? Ahubwo Gigi, akira tube twisangiriye biswi mu gihe abandi batararangiza kwitegura. Kabisa urakoze muto. Ubu kandi ndabona iby'umunsi ntugire ngo. Sha Gigi ntawamenya, wenda turarya n'ibindi. Kabisa nanjye sinjya nihebura biza. Shaka gusa ibyishimo byo muri Sakwe nzabikumbura sha muto. Humura Gigi, Sakwe ntambwe izahagarara, hazavamo n'abandi komeza. Kandi dushobora kuburana ariko ubucuti ntiburangira. Murakira ukatagura gato mwana. Ko muhindu tuvungukira se? Ndamunyire icyo gisata gisigaye. Umva Pazora, ifemba ryakwishe mani. Umva abantu ni benshi niyo mpamvu bari gukata dutoya mani. Murakoze, nimutuze mutuze twumvikane. Mwakoze mwese gufasha Ngabire gukata gato, kandi ndabashimira ku bw'iki gikorwa mwagizemo uruhare kugira ngo twishimane tunamusezera. Simbi nadufashe gutanga gato. Nimutuze arabasanga aho mwicaye, hanyuma reka umwanya Gigi nawe agire icyo atubwira. Turabashimiye mwese mwafashe uyu mwanya, cyane cyane abantu bari bari kwikina hano ku kigo cy'urubyiruko, kuko tubatunguye. Turakomeza twishimane, dusangire, ariko rero tunabaririmbira. Indirimbo tugiye kuririmbira Ngabire ni njye wayihimbye. Nayanditse ntekereje uburyo umuntu anyura mu bikomeye, ariko inshuti ze zikamuba hafi, akagarura icyizere ntacike intege. Kandi nabonye ko mu buzima nta muntu n'umwe wagakwiye kwiheba akiriho, kuko ibyiza biba biri imbere kandi bikanaharanirwa. Reka rero makanya Ngabire maze aze tuyiririmbane. Murakoze cyane. Izi nshuti zanjye zamfashije mu bihe bitari byoroshye, ndwaje mama kugeza igihe yigendeye. Nubwo tuvuga ko tugiye kuririmbana bwa nyuma, hari icyizere ko tuzongera, kandi nanjye ndabakunda cyane. Mureke turirimbe. Icyizere ni nk'umuhuza w'ejo hashize n'ejo hazaza. Buhoro buhoro ni rwo rugendo, pfa kuba wiyumvamo ubushobozi. Ndumva imbaraga muri njye, ndumva ingufu zikomeye, icyizere ndakireba mu maso. Ririmbana nanjye niba ubona ejo hagutera amashyushyu yuko hazaba hameze, gira uti ndabona biza, ndabona biza, nk'aya mazi yo ku isoko. Ndabona biza, ndabona biza, bisa n'urumuri rw'izuba. Ndabona biza. Ibibazo nagira ubu ntibyambuza kwishima abe na gato. Buhoro buhoro mbivamo nemye, kuko niyumvamo ubushobozi. Gushaka n'ugushobora, kunanirwa ntibishoboka, icyizere ndakireba mu maso. Ririmbana nanjye niba ubona ejo hagutera amashyushyu yuko hazaba hameze, gira uti ndabona biza, ndabona biza, nk'aya mazi yo ku isoko. Ndabona biza, ndabona biza, bisa n'urumuri rw'izuba. Ndabona biza. N'imiyaga yazihuha twe tugakomezanya nk'itsinda, oya ntitwahungabana, twakomeza kujya imbere, kuko icyizere tugifata nk'impamba. Ndabona biza, ndabona biza, nk'aya mazi yo ku isoko. Ndabona biza, ndabona biza, bisa n'urumuri rw'izuba. Ndabona biza, ndabona biza, nk'aya mazi yo ku isoko. Ndabona biza, ndabona biza, bisa n'urumuri rw'izuba. Ndabona biza. Simbi, Karame. Amakuru yawe, umeze neza? Meze neza mama ni. Nanze ko ibirori byo gusezera Ngabire birangira ugahita ugenda kandi nagushakaga. Mpitamo kukubwira ngo uze kunyura ku biro. Ahubwo bimbwiye nanjye mfite gahunda yo kuza kukureba mama ni. Ni byiza noneho ubwo nawe wanshakaga. Ni amahoro se? Ni amahoro. Nuko nashaka kukugisha inama, ariko ibyo nashaka kukubwira urabizi. Yewe niba ari byo Yannick yambwiye ndabizi. Ni nayo mpamvu nashakaga kukuganiriza. Urakoze mama ni. Nari nagize ubwoba bwo kubibwira umuntu n'umwe kuko numvaga banseka bakavuga ko ari njye wabyiteye cyangwa bakamfata uko ntari. Oya, burya ni byiza kuganiriza umuntu mukuru wizeye ibintu nk'ibyo kugira ngo agufashe, ndetse n'abantu nk'abo bahohotera abakobwa bahanwe. None se agomba no guhanwa mama ni? Birakwiye rwose, kuko iyo nkozi y'ibibi yagushutse mukaryamana ikaba inagoza ku nkeke ngo mwongere kuryamana ibone kugufasha kugera ku nzozi zawe, tumuretse yakomeza kubishukisha n'abandi. Ahubwo ninde? Yewe nyine nako ntabwo umuzi. Twamenyanye anjyanye muri Fashion Week i Kigali, ni naho byahereye. None yaba ari uw'inaha si? Ubwo ntacyo umpishe? Nyine oya. Si. Karame. Humura rwose, mbwiza ukuri. Wibuke ko ntawamenya niba ari wowe yashutse gusa. Rero kumuvuga agahanwa ni ugukiza ubuzima bwa benshi. Bishatse kuvuga se ko nimuvuga azafungwa? Azahanwa n'amategeko, niba akwiye gufungwa azafungwa. Kuko nta muntu n'umwe ufite uburenganzira bwo kwitwaza ububasha afite mu kazi ngo ashuke umwana w'umukobwa nkawe wamusambanye. Oya mama ni, ndumva binteye ubwoba. Oya humura. None se ko atamfashe ku ngufu, ubwo urumva nanjye ntazabizira? Oya si, wowe wumvaga azagufasha kuba umunyamideli ukomeye, ariko we yari abizi ko agiye kugukoresha ngo agusambanye. Icyo ni icyaha gikomeye. Ubu se koko mu rugo bazahita babimenya mama ni? Oya humura, icy'ingenzi ni uko twita ku buzima bwawe kandi nawe agahanwa. Ahubwo se si. Karame. Mfite impungenge ko waba warasamye ugakomeza kubyihererana. Oya mama ni, ibyo ntibishoboka. Hashize igihe bibaye kandi twakoresheje agakingirizo. Ni byiza kuba mwaributse gukoresha agakingirizo, kuko buriya wirinze kuba wakwandura indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina ndetse no kuba watwara inda utateganyije. Ahubwo mbwira, uwo muhungu ushaka kwica ubuzima bwawe ninde? Ni Ntuza, ni Frank. Ye? Frank ukora hano ku kigo cy'urubyiruko, musaza wa Mutoni? Pazo, mani wabonye ukuntu abantu bemera sakwe mani. Mani kagaba cyajombaho kabisa. Twe turangije kurimba abantu bagishaka ko dukomeza mani. Ewana, hari n'abatipe benshi baje kumbaza ukuntu bazaza muri sakwe mani. Reka. Nukuri. Nizera ko babwiye ko banyizeho nabagira inama yo ko babigenza. Ako Pazo ntukiyemere. Kuva ryari suri manager wa sakwe. Uretse gato numva phone ya Simba isonnye mani. Mpereza iki gikapu manze ndebe iyo message sha. Se kuki ufata phone ya sister wawe mani? Wampamagaye ko atari kure ko ari kumwe na Anike hanze. Egera mani, ngomba kumenya uwandikira mushiki wanjye. Pazo, uratinyuka musomera message? Ibyo se birakurebaho iki? Wowe hari kuza gusomeza mushiki wawe? Nuko Kadete nta phone agira. Ariko niyo yaba ayifite ntabwo najya kwifata ngo nsome ibintu by'atabinyemereye. Ngo? Ntibishoboka. Ndarota cyangwa? Uriya mushenzi we ndamwica. None se harimo iki mani? Kusomye nkabona umujinya urakwishushimye mu mutwe. Irambwa ni cyane na mushiki wanjye. Mani, ucunge icyo gikapu ndaje mani. Pazo, uretse mani, ugiye hese? Yemwe kwa Karisiti mwiriwe. Mwiriwe nkubi. Ni karibu ye. Yo dore nkubito disi. Uriya mugabo yarakubititse rwose yarahuritse. Mukomere cyane. Muyobozi rero mutagira ngo natinze kwitabira ubutumire, ndi mu myiteguro yo kwimuka. Ugiye kwimukira ese nkubi? Wa mugabo wese kari nk'ibyo. Iyo ubuze umugore ubuzima buba buhindutse nyine. Ibyo byo rwose. Urebye nabi kurera abana byakunanira. Birumvikana. Ubu rero ndashaka kwimukira aho mama atuye. Kazamfashe kurera abana bashobore no kwiga. Urumva uyu mugabo ibibazo yahuye nabyo. Bikaba ngombwa ko nimuka koko. Karisiti rero urabizi uri inshuti yanjye. Ndabizi. Ndagira ngo ngusabe gutangira ubuzima bushya. Nibyo. Nkubi. Umugabo wanjye ndabibonye ntashobora guhinduka. Izi nshuti zose zihari kubera gukunda umuryango wawe. Urumva Karisi? Ngo uhinduke hadakoreshejwe ibihano bishobora kugira ingaruka ku muryango ufitiye akamaro. Yego. Nibyo. Natwe abayobozi ntituba twifuza ko abantu bajya muri gereza. Ahubwo babane neza. Ibyo nibyo. Ariko unaniranye nta kundi. Karisi. Ndakumva. Iminsi maze ntari kumwe na Rosaria nzi ukomerewe. Uko ntangiye kubunga nimuka inshuti zanjye ziri. Nicyo bivuze kubura umugore wawe. Sinkwifurije kuba wenyine utari kumwe n'umugore. Yewe, ibyo uvuga nibyo. Ko ndumva bitoroshye. Ubimenye. Hari ikintu nshaka gusaba Karisiti. Karisi, Ndakumva. sinshaka kukubura kuko ndagukunda. Umva se. Icyo nifuza ni uko twafatanya tukubaka ejo hazaza, tugasangira ibihe byiza n'ibigoranye nk'uko twabisezeranye mbere yo kubana. Nibyo rwose. Sinzibagirwa ukuntu wankundaga mbere tukibana. Ihangane, ihangane. Ibyo ni byo koko. Tunamukingira Liberata, naravuga nti uyu niwe mukwe pe. Basi yarabatengushye rwose. Umwana wanjye Valentine yacitse mu rugo kubera se. Urabyumva, Karisi? Ndihangana kuko ntashakaga gutana n'umugabo nakunze kandi tubanye mu myaka irenga 15. 15 yose. Ubu ndumva ntagishoboye kuba mu ihohoterwa mazemo igihe. Irakabije rwose. Nta kundi, niba adahindutse uru rugo ndarumurekera ngende nomongane, nta kundi. Karisi, mwifurije kuzagira ubuzima bwiza. Libera, Libera, atihangana. Karisi, wikubika umutwe mu maguru. Dutegereje icyo uvuga nyuma y'agahinda Libera atugaragarije. Urashaka icyo winjira udakomanze? Aya masaha ya weekend ntabwo tuba dukora. Ehe, Pazo, ese ni wowe man? Uracyari hano kuri santire mwana? Ndahari nyine, ntundeba se? Wabaye iki se kandi ko nabonye mwemeje abantu igihe mwaririmbaga musezera mushiti wanyu Ngabire? Ewana, ibyo byarangiye kandi ntabwo aribyo nje kuvuga nawe, Frank. Ako se bite ko mbona uriba nk'imbogo yica? Frank, sobanura ukuntu watinyutse kujya mu rukundo na Simbi. Si urukundo? Niwe wabikubwiye se? Icyo si cyo kibazo, Frank. Mbwira ukuntu watinyutse kandi twari twumvikanye ko ntawe uzakora kuri mushiki wundi. Man, urabizi ko uri umujyama wanjye, nta kindi mpurira na Simbi kabisa nyine uretse iby'ubujyanama mu kwihangira umurimo. Ngo iki? Mva ukuntu ubeshya mbese. Witwaza akazi ukora maze ugatereta mushiki wanjye, nta soni? Imana kabisa, nta by'urukundo, Pazo. Urabona ko ari agashiki kawe karangije segonderi ejo bundi, urumva ntabwo ngashaka iki koko? Niko none ibyo byiza mwajyanye mwibutsaga kuri message bishatse kuvuga iki? Message? Pazo. Pazo, Pazo, Pazo iki? Tubuze ibyo nkubajije.